Ibihe byiza mwe mwese mukunda ibiganiro bya CMC TV Rwanda Citizen Media Center TV. Itwizere ko wamaze gukora subscribe, niba utarayikora yikore ukande no kunzogera kugira ngo ushobore kwakira amamenyesha igihe cyose dushyizeho inkuru. Nge ndi Jean Bosco abayisenga muri aka kanya, tugiye kukubwira byinshi biri kuvugwa by'umwihariko ibigezweho ni itangazo ryasowe mu kanya kashize ndetse rwose ryasowe na ryasinyweho na Edouard Ngirente ministri w'intebe. Reka nkubwire ko ni ikiganiro tubanamo n'uruganda rw'isaro nk'uko bisanzwe, n'uruganda rukora kawunga keza, ni akawunga gaseye neza, akawunga gashobora gutuma ugira imbaraga mu mubiri wawe. Aka kawunga kandi kahawe icyemezo cy'ubuziranenge n'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge Rwanda Standard Board, akarusho ugasanga hirya no hino hatandukanye mu maduka y'igihugu yose aka kawunga urakahasanga. Ariko nanone uruganda ruherereye mu karere ka Rulindo ni mu murenge wa Kisaro, wifuza kurangura kubaza byinshi bitandukanye kuri aka kawunga uhamagara kuri nimero z'uruganda 0788 5614 6. Reka nkuhikaze ku buryo burambuye, ni itangazo ryasotse mu kanya kashize rigira riti: hashingiwe ku biteganywa n'itegeko nimero 22/2019 ryo kuwa 29 z'ukwezi kwa karindwi mu 2019 rigenga umujyi wa Kigali, cyane cyane mu ngingo yaryo ya 40, none kuwa 31 werurwe 2023 hashyizweho abagize urwego nshingwabikorwa mu karere ka Kicukiro umujyi wa Kigali mu buryo bukurikira. Uwa mbere washyizweho ni Mr. Antoine Mutsinzi, umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro. Uwa kabiri wundi washyizweho ni Miss Anne Monique Wose, umuyobozi nshingwabikorwa wungirije w'akarere ka Kicukiro. Ni itangazo ryasinyweho na Minisitiri Dr. Edouard Ngirente, Minisitiri w'Intebe nyine nk'uko nabikubwiye. Ibi byose bije nyuma yuko Perezida Paul Kagame yanenze umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro wari usanzwe uriho Umutesi Solange, hamwe rwose n'umuyobozi w'umujyi wa Kigali Prudence Rubingisha, akudakosora umwanda yabonye wari ukurikije inzu mu karere ka Kicukiro. Ibi byari byabaye ku itariki ya 28 werurwe 2023 ubwo yasozaga itorero ry'abayobozi b'utugari bahawe izina ryaba rushingwa ngerero, aho yagaye abayobozi kutubahiriza ibyo yabasabye gukosora. Ati: uribuka ubwo nazaga muri Kicukiro ndi kumwe na ministri w'intebe n'abandi ba ministri, tukabona inzu ahantu ku muhanda iraho imaze igihe kinini bambitse ibintu bisa n'ibyo abantu babasazi bambara, nka gusaba ko mwareba nyirayo akayuzuza, ndetse byaba ngombwa agakuraho ibyo bintu byari biyitwikiriye by'umwanda, ariko kugeza n'ubu bikaba bitarakorwa. Ibi Perezida yabibwiraga uwari umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro. Perezida Kagame yatangajwe no kongera gusubira muri aka karere nyuma y'amezi ane agasanga nta kintu na kimwe kigeze gikorwa kuri iyo nzu, ndetse n'abayobozi bataragize icyo babikoraho. Perezida Kagame yasabye ko Umutesi Solange yisobanura kuri iki kibazo, maze rwose agira ati: nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndasaba imbabazi habayeho uburangare, sinabikurikirana kuko twegereye nyiri iyo nzu dusanga icyangombwa cye cyo kubaka cyararangiye, turabyihutisha abona ikindi ubu birimo gukorwa. Umutesi Solange yatakambiye akomeza gusaba imbabazi Perezida Kagame,
maze amubaza icyo izo mbabazi zivuze kuri we, amusubiza ko agiye gukosora amakosa agaragara mu nshingano ze. Perezida Kagame yongeye kubaza iki kibazo umuyobozi w'umujyi wa Kigali Prudence Rubingisa, kuko nawe yakimugejejeho ngo bikosorwe, maze meya w'umujyi avuga ko batabikurikiranye uko bikwiye. Ibi rero byakomeje kuba ikibazo rwose kuri uyu muyobozi w'akarere ka Kicukiro. Perezida Kagame kandi rwose yakomeje kugenda anenga aba bayobozi rwose, by'umwihariko uyu muyobozi wari w'akarere ka Kicukiro uwo bita Umutesi. Kuri iyi nshuro rero hakaba hasowe itangazo nyuma y'iminsi mikeya rishyiraho abandi bayobozi nshingwabikorwa. Rero ibingibi bikaba byabaye kuri uyu munsi rwose, ubona ko nyuma y'uko tariki ya 28 werurwe ni mu minsi mike yashize nk'uko nabikubwiye, ndetse kandi nyuma y'uko hari habaye n'inama y'umushyikirano, ibintu ubona ko bikomeje kugenda bihinduka cyane rwose mu miyoborere. Perezida Paul Kagame ati dushaka ubuyobozi bukorana n'abaturage, bushyira hamwe kandi bwumva icyo abaturage babifuzamo. Mbibutsa ko iyi ni CMC TV Rwanda, Citizen Media Center TV. Twizera ko wamaze gukora subscribe n'ikiganiro tuba turi kumwe n'uruganda rw'Isaro. Ni uruganda rukora akawunga keza, ni akawunga kaseye neza, kameze neza, ni akawunga ushobora kurya ukagira imbaraga mu mubiri wawe. Nge ndi Jean Bosco abayisenga, ariko narasoza reka nkubwire ko ushobora kubahamagara rwose kuri nimero z'uruganda, ni 0788651468, maze ukabaza byinshi bigezweho ku kawunga k'Isaro. Niba wifuza ako tukakugezaho aho uherereye hose, cyangwa se wifuza kubaza byinshi bitandukanye.